Ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Umwami wacu Yesu Kristo aguhereza umugisha kuko uri kunkurikirana. Uyu munsi ni itariki 19 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2025. Uyu munsi ni ku cyumweru. Ni umunsi wa 19 mu minsi 365 igize umwaka. Uyu munsi ndashaka kukwigisha gusenga. Shaka kugira ngo utangire kumenyera gusenga iri sengesho, kuko gusenga niko kuzatuma usubizwa. Iyo udasenze ntubasha gusubizwa. Umwami Dawudi yarumvirwaga n'Imana ndetse ikamwumva. Nawe iri sengesho ryige urimenye, kuko kurimenya bizakubera umugisha. Uyu munsi ujye umenya ko Uwiteka ari we Mana. Uyu munsi ujye umenya ko Uwiteka ari we ubasha gusubiza. Ijambo ry'Imana muri Zaburi ibice 3 umurongo wa 4 haragira hati: ariko wowe Uwiteka uri ingabo inkingira, uri icyubahiro cyanjye, ni wowe ushira hejuru umutwe wanjye. Umurongo wa 5 haravuga ngo ijwi ryanjye ritakira Uwiteka, nawe akansubiza ari ku musozi we Sela. Ni ukuvuga ngo ijwi ryawe niritakira Uwiteka, Uwiteka Imana azabasha kugusubiza. Uwiteka Imana azabasha kukumva, kuko nutaka Uwiteka azaza kugutabara. Yeremiya 33 umurongo wa 3 haravuga ngo nabaza ndagutabara, nkwereke ibikomeye biruhije utabasha kumenya. Niyo mpamvu nawe uyu munsi ubwiye ngo tabaza Uwiteka Imana. Ndagushimiye Mwami Yesu, mushimiye kurinda kwawe neza n'urukundo rwawe. Ubwoko bwawe Mwami wanje bumaze kumenya gusenga, ukimara kumvira ijambo bashe kubufasha kandi ubwigishe gusenga ndetse no kwinginga no kukuba hafi mu byo wagerageza gukora byose, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen.